East African University Rwanda iramenyesha bifuza kwiga muri gahunda ya day, evening na weekend no biruhuko by'amashuri abanza n'ayisumbuye. Ko kwiyandikisha byatangiye. Kwiyandikisha bikorerwa ku cyicaro gikuru kiri mu mujyi wa Nyagatare cyangwa ku biro biri ku Gisiment mu mujyi wa Kigali. Mu mashami akurikira: School of Business Administration and Management Studies, School of Film Studies, Mass Communication, Industrial Arts and Design, School of Leisure, Tourism and Hotel Management, ndetse na School of Education. Buri shami ritanga impamyabushobozi, Bachelor's Degree mu myaka 3 cyangwa Diploma mu myaka 2. Gutangira ni tariki ya 13 Werurwe 2017.